Hari umwana, nuko twanze kubipostinga, twahuriye, araza arabyina kuri stage ahantu nari ndi gutwikira ibintu bya Itel. Amaze kubyina, kwa kundi abana bazamuka bakabyina ukabahemba, ndamubaza ngo yiga mu wa kangahe? Ngo ntabwo niga. Akana gato. Kuki utiga uri mukuru? Gafite imyaka nimba ari 10, nimba ari 11. Ngo njyewe ntabwo. Iwanyu babivugaho iki? Ati akana katimamo wanjye ni indaya, ntabwo ibyo bintu. Ariko ni umurara. Ese avuga ngo mama ni indaya kandi afite ubwanwa, abana n'ubwanwa. Urumva umwana ukuntu aba ari umurara. Noneho ndamubaza ati: "Mbese wabuze amafaranga yo kwiga n'icyo kurya?" Uzi ukuntu yansubije? Yarambwiye ngo minerval ni inote y'1000. Urumva ukuntu leta iba yaroroheje ibintu by'imyigire. 1000 niyo minerval, noneho ukarya saa sita. Saa sita turi bunaryemo mu bigo nyine bya leta bya primaire. Iyo mpumbi iba yarabuze, no mu rugo barabuze.